Once again kuri Aritube Tech. Dutangiye dufungura telefone, ababwiye ko nzabereka uburyo system charge wayikura ukanayitera neza cyane. Tangire dukore disassemble. Disassemble, umuntu utabizi, ni ugusambura, noneho assemble akaba ari uku kongera gufunga. Banza uyisambure neza witonze, ibikoresho ubishyire ku ruhande. System charge dukeneye ni iyi ngiyi, iyi rwose. Hanyuma kugira ngo tuyikure neza, turaza twomoreho amatushi kugira ngo atangirika neza, witonze kuko urasubiza. Niturangiza twegeze akamikorofone, turaza kugakura agasystem charge twifashishije fer à souder, tutiriwe twifashisha gun. Ibi wabikora wibereye iwawe mu gihe nta gun ufite. Ikibazo si gun, itanahari wakora. Uraterekaho kuriya, ahasigaye utegereze iminota mike cyane. Nimara gutegereza, system charge urayikuraho, uyishyire ku ruhande. Hanyuma tugiye gufata system charge nshyashya tugiye gutera kuri telefone yacu. Turaza tuyifate, dore ngiyi system charge rwose iracyari nshya. Niturangiza tuze dufate soudure, abandi bayita étain, dufate na fer à souder, tubanze tuyihanagure. Murabona ko iranduye, tuyihanagure neza. Turangiza tuze duhanagure zino nzira tugiye guteraho system charge kugira ngo ize gufata. Turaza tuzihanagure neza twitonze ku buryo ibona ahantu iri bufate. Hano naho twongereho gakeya kugira ngo itaza kubura ahantu ifatira. Twongereho agasudire gakeya kugira ngo bitaza kwishotinga. Tuyigabanye, yabayeho nyinshi, tuyigabanyeho gutya. Niturangiza tugiye guteraho agashyashya, dore ngaka turakazana, hanze duhanagura inzira neza. Noneho turakazana tugaterekeho aho tugiye kugatera. Tumara kugaterekaho tukaringanize neza. Iyi boro ifiteho étain, irimo irakurura, ifiteho simaku. Reka dufatishe intoki nizo zitariho simaku, noneho tugaterekeho neza, tuzane kuri ya fer à souder yacu. Tugiye gutegereza, nimara kujenga karicaramo neza, uraza ugacume neza, ugacume neza witonze kugira ngo kabone uko kicaramo. Nikamara kwicaramo uragatsikamira. Sinzi niba muri kubibona neza, cameraman ari kubereka neza. Uragatsikamira, reka hano tugatsikamire neza gafate. Noneho reka turebe niba kafashe neza inzira zako. Nubona katafashe neza, urazana fer à souder yawe ukozemo, rwose witonze, noneho ubanze utsikamire turiya twinyo tugeremo neza. Noneho igikurikira tugiye gutestinga turebe ko biri gukora. Kanzane chargeur, mukomeze mube mureba gatoya, ndaje. Dutestinge turebe ibyo aribyo bitewe nacyo. Nayitaye kure, mba narayicagingaho, nayizanye. Dore ngiyi, connectinge. Ahasigaye tugiye gucomeka iriya système charge tumaze gutera. Nitumara kuyicomekamo, tuzane batiri dushyireho, noneho turebe ko byakunze. Murabibona neza ko byakemutse, irimo iracaginga. Murakoze cyane kubana nanjye kuri Aritube Tech. Niba uri mushyashya, kanda subscribe button kugira ngo tuzakomeze kubana no muri videwo z'ubutaha. Ciao ciao. Rero niba uzi ko uri mushya, rwose ndagusabye ntugende udakanze subscribe. Ubutaha nzaza mbereka uko ibintu bimeze. Mu kanya ndabagezaho ikindi gice ndi kwassemblinga, ndimo ndayifunga. Murakoze cyane, ciao ciao.